Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom. Reka dusome Abaroma 8 umurongo wa 11, haravuga ngo ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu, izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Amen. Ndakwibutsa ko umwuka wera w'Imana aba muri twe, atura muri twe, agendera muri twe, abana natwe, ari muri twe. Amen. Atura mu mibiri yacu nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira, kandi nk'uko tugenda tumwumva mu buzima bwacu mu mibiri yacu. Amen. Umwuka wera w'Imana ni mwiza. Hanyuma rero umwuka wera w'Imana twaramuhaweho nk'umufasha, niwe udufasha. Ikindi, umwuka wera w'Imana niwe ukora imirimo hano ku isi, niwe usohoza imirimo y'Imana hano ku isi. Hanyuma umwuka wera w'Imana iyo wakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ukakira agakiza, n'umwuka wera uramuhabwa, uba umuhawe, ahubwo agenda agaragara muri twe cyangwa se muri wa muntu wakira Yesu nk'umwami n'umukiza, bitewe n'uko agenda ashaka Imana, n'uko asoma ijambo, n'uko asenga, n'uko yizeye, n'uko akurikiye Imana, cyangwa se n'icyo Imana ishaka kumukoresha. Nabyo birashoboka ko bitewe n'umugambi Imana ifite n'icyo kugukoresha, tukubonaho bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umwuka wera w'Imana ari muri wowe. Amen. Ubwo rero kuri uyu murongo wa 11, ariko niba, hano baravuze ngo ariko niba umwuka w'Imana w'iyazuye Yesu aba muri mwe, umwuka w'iyazuye Yesu ni ukuvuga ngo ni umwuka wera w'Imana uba muri twe. Iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa. Ni ukuvuga ngo niba umwuka wera w'Imana ari muri twe, natwe turazuka. Imana yazuye Yesu, natwe iratuzura. Haleluya. Umwuka w'iyazuye Yesu, ni ukuvuga ngo kandi ni umwuka wera w'Imana ubikora, niwe wazuye Yesu, natwe turazuka. Ngo iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uri muri twe. Reka dusenge, turi mu gihe cyo gusengesha umwuka wera w'Imana. Bwira umwuka wera kuzure, nanjye ndabwira umwuka wera ngo anzure nawe akuzure. Azure amarangamutima yacu, azure ubuzima bwacu, azure imisengere yacu, azure buri kintu cyose cyawe ubona ko cyapfuye, azure amasezerano yacu, azure inzira zacu, azure imbaraga muri twe. Umuntu agiye ukabona mu mwuka wapi, mu mubiri wapi nta kabaraga, ariko hari Imana ituzura. Hari igihe umuntu aca mu bintu ukabona neza ukavuga ati ariko hari Imana ituzura, ikongera ikatubyura, ikadusubiza ubuzima, ikaduhagarika, tukagira ubuzima mu mwuka ndetse no mu mubiri, tukagira ibyiringiro, kwizera kukagaruka. Ni wowe uzi ibyapfuye muri wowe, ni wowe uzi ibyo uri kubona bimeze nk'ibyapfuye, ni wowe uzi aho ibyawe bipfiriye. Bwira Yesu ngo zura. Abana bawe uri kubona bari gupfa, bwira Yesu ngo bazure. Urugo rwawe uri kubona ruri gupfa, bwira Yesu ngo ruzure. Amagara yawe uri kubona ari gupfa, bwira Yesu ngo yazure. Zura. Ibyaha uri kubona hari abo bikwishe, bwira Yesu ngo nzura, ibi byaha bimveho, ne gupfira mu byaha. Hari Imana ibabarira, hari Imana ibabarira. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Reka dusenge, tubwire umwuka wera kiri gitondo ngo nzura. Mubwira azura ibitekerezo. Wagiraga amaproje n'ibitekerezo bizima ariko byarapfuye,
kuba ubikoze kenshi bigapfa bigatuma n'ibindi byose oya ntidupfa, twebwe ntidupfa ahubwo umwuka wera aratuzura n'inzira zacu ibyacu bigasohozwa mu izina rya Yesu. Mana ndagushimiye, uri mwiza, urera urakiranuka, ndagushimiye ko waduhaye Yesu. Yesu ushimwe, wampaye umwuka wera. Ndasenze umwuka wera w'Imana ngushimira ko wanyakiriye, ndagushimira ko uri umufasha, uramfasha mu rugendo rw'agakiza, kuva nakumenya, kuva nakakesa umwami n'umukiza, uri kumwe natwe, wemeye kuba muri nge, wemeye gutura muri nge, urangendera, uranganiriza, ubana nanjye. N'ubu muri iki gitondo ni wowe umbyukije, ndabyutse, ndiho, ndi muzima, ushubije mu buzima mu izina rya Yesu. Ndagushimiye, ndasenze kandi uyu mwanya mwuka wera w'Imana kugira ngo unzure aho nari mfiriye mu bibazo, unzure aho nari mfiriye mu ntege nke, uzure umubiri wanjye, uzure ibitekerezo, tuzure mwuka wera w'Imana. Iki gitondo twifuje kuzurwa nawe, tuzure mu nzira zacu zose, tuzure mu mibereho yacu yose, tuzure mu magara yacu, tuzure uyu mwanya buri muntu wese dusengana muri gusenga mu gitondo, tuzure mwami, duteze ibiganza, wumve buri wese uko asenga, aho kubwira aha yari yarapfiriye, ibyo byari bipfuye. Mana tuzure ibyacu n'abacu, tuzure mu gusoma ijambo, dusome ijambo, tuzure mu marangamutima yacu mwami, hari amarangamutima yacu yari yarapfiriye, tuzure mu mikorere yacu, aho imikorere yacu yari ipfiriye, aho twari tunaniriwe, tuzure mu gusenga kwacu, tuzure mu kumenya kwacu, tuzure mu maproje yacu aho yari apfiriye, tuzure dusubizemo imbaraga, tuzure mwami, tuzure muri ibi bihe, zura ibihimbano by'umwuka muri twe, zura indirimbo nshya muri twe, zura amahoro, zura ubuzima, indwara aho zari zitwiciye, tuzure twe ntidupfa, ahubwo tugira ubuzima buzima, tugira amahoro kuko tugufite, kutura muri twe, tuzure aho abantu bari baratwiciye, abagome bari baratwiciye, tuzure, dusubize ubuzima, uzure ibyacu, amasezerano yacu, aho inzira zacu zari zarapfiriye, tuzure ibyacu byari byarishwe n'abagome n'inkozi z'ibibi n'abarozi, bizure bidusubize, bizure ushyiramo ubuzima, bizure bidusohozeho, kingura mu kirere cyacu mu izina rya Yesu, mu kirere cyacu bizuke, subizamo ubuzima, ibyari bimeze nk'ibigiye gupfa, subizamo ubuzima, wazuye Yesu mu bapfuye, natwe tuzure, wahiritse ibitare byari bituriho, byari bitwishe, tuzure bidukureho mwami, ibihanda byari birinze ibyacu biveho mu izina rya Yesu, twari twarashyinguwe, tuvaneyo, twe ntidupfa, turi bazima kuko tugufite Yesu, uri muzima, natwe turi bazima. Uzure kwizera kwacu, imyizerere yacu, zura igihe cyacu, zura amaboko yacu, zura ibirenge byacu, zura igihimba, amaguru n'amaboko, buri rugingo rwacu aho rwari rupfuye, zura mu bwonko bwacu, mu mitekerereze yacu, zura mu matwi yacu, imyumvire yacu yizure, mu mwuka tuzura aho twari dupfiriye mu mwuka, ibyari bitwishe, umunaniro, umucoko rugenda, aho twari dupfiriye mu butayu hose, tuzure, tuvaneyo aho twari dupfuye, tukananirwa gutegereza, tuzure, duhagarare, dukomere, turindire Imana. Ijambo ryaravuga ngo hahirwa abamutegereza, tuzure mu gutegereza Imana, tuzure mwami, tuzure. Urakoze Yesu, waduhaye umwuka wera, uzura, umwuka wera utuzure, kandi utunihira iminiho n'ahandi tutazi twari dupfiriye, wowe urahareba, utuzure, udukureyo, dusubize ubuzima, dusubize kubaho, tubeho, ibyacu bibeho, abacu babeho, uzura abacu bari bapfuye, bari bapfiriye mu byaha, uzura imiryango yacu, uzura abavandimwe bacu, uzura urubyaro rwacu, uzura abo twashakanye, zura Yesu, zura muri buri kimwe, muri buri domene, zura muri iki gihugu, utuzuriremo mwami, mu bihugu wadusizemo, utuzuriremo, udushyireho, udutere tuba ishyanga rikomeye, udutere dukomere, udutere dushishiremo mu bikari byawe mwami, dushishire aho turi mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, ndagushimiye mu mwuka dushishe kuko wowe uduteye tukabaho, uvuze ngo nitubeho, mu mubiri dushishe kuko wowe uduteye ukavuga ngo nitubeho, tukema, ukaduhagarika tukema. Haleluya, urakoze Yesu, urakoze mwuka wera w'Imana. Haleluya,
amena. Shalom. Yesu akugirire neza, akuzure. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi cano ya gusengana na Mama Ebenezer, ntibagirwe gukora sabone cyangwa se subscribe, kandi mwibuke dusangize n'abandi. Umunsi mwiza wo kuzurwa n'Imana n'Umwuka Wera.